urukundo nyarwo rushobora guhindura buri kimwe, ariko ugambana nta munsi n'umwe azigera agera ku ntsinzi ye. uwo nanjye nshobora kuba nka owner of company. Excuse me. Ese Robert aremera gutanga ibye byose kubera urukundo? How do you feel ndi boss wawe? Ariko rero at this moment ntabwo byashoboka. Lucas we kugambana bikomeje gufata indi ntera. bikagera ibyo Robert sigo ntagera ni gute hagera uvuye akubwira ngo ugiye ngo hajya ngo kuri dine ngo kuki Lucas ntabwo agiye kumvana mu kazi kanjye kantwara imitungo, ngomba guhangana nawe. So busy. Okay, nta kibazo. Bashaka kuguha deal kandi urimo amafaranga ufatika. Kurikira filime Trust No One kuri Analysis TV maze wihere ijisho umva uburyohe bwa sinema. Nawe isi yose yahera. umaze kundambirwa mbe umaze kundambirwa ko waba unaniwe kare ko nzi ko ibyo twaciyemo ari byo bigoye cyane ukanyihanganira. nayo rukundo disi mise sobanukirwa impamvu babaye ni ukubera ko utambana buri munsi kandi nanjye mba ngukeneye igihe cyose mba nezerewe kandi mba ndi munsi yanjye mu gihe turi kumwe. tuze rero umutima w'urukundo urahari kandi ntawe witeguye kujya ndahari ku bwawe. Bakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, ibintu bikomeje kuba byaryoha cyane, noneho bigeze ku rundi rwego. Hano dusize Iribagiza arimo aganira na Cyusa, ariko bari barimo baganira ubona ko Iribagiza afite agahinda. Rero ndaje nkubwire ikindi kintu kigiye kubasha kuba cyashimisha Iribagiza hano kuri iyi episode. Hano twasize mama Kanyana arimo aganira na Kanyana we arimo amumenera amabanga ya Rugema, ariko Kanyana ibintu ahise akora ni ibintu byiza cyane kubera ko agiye kuba yabwira Iribagiza akamubwira ukuri. Kanyana kubera asenga Imana ntabwo yanze kuba yafatanya na Rugema mu guhishira Iribagiza kubera ko Iribagiza akeneye uriya muti, Iribagiza akeneye ko akira. Uyu mukobwa Imana ibashe kuba yamukoresha ibitangaza. Nimba ubona ko uyu mukobwa ikintu akoze akaba yanze kuba yafatanya n'ababyeyi be mu guhishira Rugema, jya muri comment wandikemo amena kubera ko Imana imubashishije kwitandukanya n'ikibi, agiye kuba yakora ikintu cyiza, akoze igikorwa cy'ubutwari. Nubwo nyina abashe kuba yamuhana ati ugomba kuba wafatanya na Rugema kubera ko ari papa wawe, uyu Kanyana yanze kuba yakumvira imigambi ya nyina mibi yo kuba yahishira Rugema mu byaha arimo. Rero Imana ibashe kuba yamukoresha ibitangaza bikomeye cyane, kandi nimba wemera ko Imana ikora ibitangaza kandi ikabicisha mu nzira nini bikaba, jya muri comment wandike amena, nurangiza ukande kuri iryo jambo ryanditseho subscribe kubera ko ibintu bitangiye kuba byaryoha cyane. Twari tuzi ko uyu mugore iri banga rya Rugema azabasha kuba yaryibikira, ariko abashe kuba yarimeneraho umwana we gaho gatoya. Umwana we ahise abibwira Iribagiza. Uyu mukobwa akoze ikintu cyiza cyane, kuba Iribagiza yabona uyu muti wa kabiri byaba ari ibintu byiza cyane kubera ko Iribagiza yabamenye ko uyu dogiteri aba ari hano mu gipangu cyabo, umudogiteri barimo barahiga. Uri kumva ko rero ibintu bigiye kuba byaba byiza cyane hano muri filime Inzira y'Umusaraba, ibintu bigiye kuba byakongera bikaba byiza. Rero ntabwo twakirengagiza ibintu byagiye biranga iyi filime byiza. Iyi episode igiye kuba yakurikira iyi ngiyi iraza kuza ari agahebuzo, nkurarikire kuba wayikurikira kubera ko ibintu bitangiye kuba byaba ibindi. Kandi twabonye ko uyu mugore mama Kanyana yari arimo abuza umukobwa we kuba yavuga iri banga yari amubikije, yarabashije kuba yamubitsa iri banga kubera ko uyu ni umukobwa we kandi abasha uriya Rugema ni se. Uri kumva ko rero uyu mukobwa akoreye ku kuri, ntabwo yigeze yihakana Iribagiza nk'umuntu bakuranye, nubwo ari papa we, nubwo ari papa we ariko yakuranye na Iribagiza. Rero ni ibintu byiza cyane Kanyana abashe kuba yakora. Abantu rero munamukunda, mujye muri comment mushyiremo ama emoji y'umutima nimba ubashe kuba wagera kuri uyu munota
minota tukiri kumwe ukirimo kumva ibi ngibi byo Kanyana akoze, yuko akoze igikorwa cy'ubutwari cyane kibashe kuba cyashimisha abantu benshi muri filime Inzira y'Umusaraba. Nimba nawe kibashe kuba cyagushimisha, jya muri comment utangemo emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uno munota twari tukiri kumwe n'abantu babashe kubona igikorwa kizima uyu Kanyana abashe kuba yakora. Yanze kumvira aba babyeyi be bari gushaka kuba bakora igikorwa kibi cyane, ariko mama Kanyana ibintu yarashatse kuba yakora, kuba yahisha iribagiza ukuri, byari ibintu bibi cyane, yuko tubonye ko abashe kuba yabiganirizaho umukobwa we gatoya bigahita ba ibindi bindi. Kandi twabonye ko uriya musaza wa Iribagiza ashaka kuba yakura Iribagiza kwa Rugema, akabasha kuba yamwemura akamujyana iwe cyangwa akamujyana kumushyira kwa Cyosa. Urumva ko uyu musaza wa Iribagiza atangiye kuba yatekereza neza, atangiye kuba yatekereza kure, kubera ko yamaze kubona ko kwa Rugema nta mahoro Iribagiza azahagirira kuva yaratangiye kuba yamenya, yatangira kwibuka ikintu cyose kimubayeho. Uri kumva ko kwa Rugema nta mahoro azabahagirira. Rero yari yaje kuba yagisha inama mama Cyusa kugira ngo arebe inama yamugira nimba ariyo. Mama Cyusa yuko tumaze kubona ko abantu benshi bakeneye inama baza bakabasha kuba bamwisanzuraho, akabasha kuba yabaha ibitekerezo bizima. Rero mama Cyusa ni umubyeyi mwiza dukunze kuba twafatiraho urugero hano muri ino filimi, yuko abasha kuba yatanga amasomo meza. Kandi twebwe tureba filimi tujye tubanza dukuremo amasomo, yuko izi filimi ziba zishingiye ku masomo menshi agiye atandukanye. Nimba nawe ubasha kuba wareba izi filimi jya ukuramo isomo, kubera ko baba bashatse kuduha isomo ku kintu runaka. Rero uyu mama Cyusa amugiriye inama yuko yazana Iribagiza akaba ari hariya kwa Cyosa, nta kintu byaba bitwaye. Urumva ko uyu musaza wa Iribagiza yatangiye kuba yatekereza ejo hazaza ha Iribagiza. Uri kumva ko uyu musaza wa Iribagiza ari umuntu mwiza cyane, akunda mushikiwe. Kandi ibi bintu twari tubyiteze hano muri ino filimi, kubera ko abantu bari bamaze kuba bayirambirwa, ariko igiye kuba yagarukana andi mavuta, igaruke imeze neza. Noneho nimba nawe uri umukunzi wayo, jya muri comment uzamure emoji y'umutima utwereka ko ukunda filimi Inzira y'Umusaraba, yuko ibintu bitangiye kuba byahindura indi sura. Kandi ntago twakirengagiza ibintu byinshi twagiye tubona muri ino filimi Inzira y'Umusaraba, ibintu bikomeje kuba byaba byiza cyane, kubera ko twabonye Fabiola arimo aganira n'uriya musaza Papa Kamarade, agiye ko yamumenera amabanga y'uburyo aho umuti uri uzavura Iribagiza. Kandi Iribagiza namara kuba yamenya ko dogiteri ari hano mwa runo rugo, uri kumva ko ibintu bizaba ari ibintu byiza. Azahita agenda amubaze umuti we, kubera ko dogiteri ariwe wari kuzavura Iribagiza, ariko yabashe kuba yamugambanira. Ubu ngubu bari kubana mu rugo, kubera Iribagiza atarazi muganga ubasha kuba yamuvura. Umuganga wabashe kuba yamuha umuti ntago yigeze amumenya. Ariko Kamarade na Emile baramutse baje mwa runo rugo bakahagaruka bakasanga dogiteri, uri kumva ko ibintu byaba bibaye ibindi bindi, kubera ko dogiteri yahita atanga undi muti wa kabiri kugira ngo Iribagiza abashe kuba yakibuka. Uri kumva Rugema byaba bimurangiriyeho. Ariko mumfashe tubanze tushima Imana ko ibashe kuba yakugeza kuri uyu munota. Uriya mukobwa Kanyana akaba abashe kuba yabwira Iribagiza amabanga mama we yaramubwiye, amabanga yaragomba kuba yabika mu buzima bwe bwose. Ariko uyu Kanyana akabasha kuba yabwiye Iribagiza, nubwo Iribagiza yanze kuba yamwumva. Mujye muri comment mumugire inama, kubera ko uyu mukobwa Kanyana yarakoze igikorwa kizima cyo kuba yabwira Iribagiza ukuri. Ariko Iribagiza amutereye utwatsi kure, amubwira ko uriya atari we dogiteri, ahubwo dogiteri azabaza mu nyuma. Dogiteri arimo baramushaka azamuha umuti. Uri kumva Iribagiza ntago arizera ko yagambaniwe. Rero abantu muri kwibaza ati Iribagiza azabasha kuba yabona umuti gute? Byose nzabikugezaho nuba wamaze kuba wakanda subscribe kuri iyi channel. Iribagiza utari kumva abantu bashaka kuba bamugira neza, bagashaka kuba bamugira inama nzima, ibintu atangiye kuba yabitwara uko bitari, kubera ko uyu Kanyana yaramuzaniye inkuru yakamufashije akizera ko uri ari dogiteri, akareka kwizera ko ari umukozi wo mu rugo, ari umuzamu. Ariko ibintu byakomeje kuba byagorana kugira ngo Iribagiza atangire kuba yakizera ibyo uyu Kanyana amubwiye. Sinzi impamvu Iribagiza agumye gutsimbarara ahakana ko uriya atari dogiteri wakabaye ari we ufite umuti umuvura. Rero ni ibintu bibi cyane, kubera ko uriya mu dogiteri namara kuba yavuga ahantu umuti uri, twabonye ko Fabiola ashaka kuba yamukuramo amakuru yose y'ahantu yaba yarahishe umuti. Uri kumva ko Fabiola namara kuba yakiyegereza uyu musaza mwabonye ko afite amakuru neza y'ahantu umuti yawusize. Ubwo Fabiola nibamara kuba bamubwiraho umuti
umuti yawusize. Fabiola mwabonye ko yari arimo yaka umuti kugira ngo azabashe kuba ari we wawibikira. Uri kumva ko atangiye kuba yagera ahantu heza ho kuba yavugana n'uyu musaza, atangiye kuba yamwinjizamo ibitekerezo bye. Uyu musaza rero amwijeje ko umuti Fabiola ari we uramutse awubitse waba wizewe kandi uri ahantu hatekanye. Uri kumva Fabiola amaze kuba yabona uyu muti, twabonye ko ari mu gakino we na Rugema, byaba birangiye Iribagiza ntago yazongera kuba yakibuka. Filimi yacu yaba itangiye kuba yabiha cyane kubera ko Fabiola naramuka abonye uyu muti azahita awuha Rugema. Uri kumva ko ibintu bizaba bibaye bibi cyane, bizaba birushijeho kuzamba kubera ko filimi yacu izaba itangiye kuba yabiha noneho kurushaho, kubera ko twari dutangiye kugera ahantu iryoshye, babazanyemo ibindi bintu tutazi uburyo bimezemo. Twari tuzi ko Iribagiza yashoje kuba yanywa umuti wa mbere, yabaje kuba yakibuka byose, ariko hajemo undi muti wa kabiri, ariko ntamara kuba yawubona ibintu bizaba bimeze neza. Bazadufashe nibazazanemo undi muti wa gatatu kubera ko finali iri hafi. Nimba nawe ubasha kuba wankurikira cyangwa akaba ari ubwa mbere wumvishe kuri izi mikoro ndi kuvuga, kanda subscribe kugira ngo uzajye ubasha kuba wasobanukirwa buri kimwe kibera muri filimi Inzira y'Umusaraba, yuko hari ibintu byinshi utabasha kuba wasobanukirwa kandi wari ukeneye kuba wakumva. Kandi niyo utanze ibitekerezo tubasha kuba twabizana muri filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko tubasha kuba twayitegura neza kugira ngo ibintu bikomeze kuba byaba byiza cyane. Rero nawe wamaze kuba wakora subscribe hano kuri iyi channel, wamaze kumenya ko ari iby'agaciro kuba wakora sub nyine, kubera ko hari ibintu bizima wabashe kuba wakumva kuri iyi channel. Kubera ko uyu munsi nimba tutavuze ibintu bizima, ejo tuvuga ibizima noneho bifatika, kubera ko ntawanyura abantu bose, ntawahaza abantu bose, ntawabahaza abanyarwanda. Rero niyo mpamvu tuba tugomba gukora uko bishoboka kose hakavamo bamwe batwikundira bakabasha kuba batanga ibitekerezo hano kuri ino channel kugira ngo ikomeze kuba yazamuka, kubera ko twamaze kumenya ko nta wanyura rubanda. Nawe rero nimba ubashe kuba wagera hano, jya wibuka kuba wasenga Imana kandi unareba iyi filimi Inzira y'Umusaraba, ubasha kuba wakuramo amasomo menshi, yuko habasha kuba hatambukamo amasomo agiye akomeye. Naha twabashije kuba twakuramo isomo uyu munsi, kubera ko utakizera umuntu uwo ari we wese cyangwa umuntu uwo ari we wese ukuri impande, ntukamwizere kubera ko yabasha kuba yakugambanira cyangwa agahinduka inshuti nziza. Rero umuntu ukuri iruhande ashobora kuba yagukiza, akabasha kuba yanakugambanira. Rero ibi byose birashoboka kubera ko tumaze kuba twareba filimi Inzira y'Umusaraba. Reka nze mbanze mbereke isomo rya mbere twabashije kuba twakuramo hano, yuko hano tubonye ko Mama Kanyana yari arimo abwira Kanyana uburyo yiyumvishe Rugema ndetse na nyina Ntambara barimo badepoza dogiteri, abasha kuba yabimubwira. Rero uyu mukobwa Kanyana ahise ajya kubibwira Iribagiza. Uri kumva ko uyu mukobwa abereye Iribagiza inshuti nziza, ariko Mama Kanyana yabereye Iribagiza inshuti mbi. Rero ntago ari umuntu wese uyu Mama Kanyana Iribagiza yamwizeraga mwa runo rugo, niwe muntu yabashaga kuba yakisanzuraho, ariko ntago yabashe kuba yamubwiza ukuri. Urumva iryo ni isomo rya mbere. Ku rya kabiri twabonye ko uriya musaza Papa Kamarade yatanze umuti wa mbere, akaba ashaka kuba noneho ku muti wa kabiri akaba ashaka kuba yagambana. Urumva ko iryo somo naryo ari isomo ryiza, kandi umuntu uyu munsi ashobora kuba yagufasha, ejo agahita guhinduka, ahubwo na bya bindi yaguhaye yagufashijemo akumva yabikwaka. Uri kumva ko n'irindi somo rikomeye cyane twabashe kuba twakuramo hano muri filimi Inzira y'Umusaraba. Harimo amasomo menshi rero tuzagenda tubona muri ino filimi. Episode y'umunsi wo ibintu bikomeje kuba byaba byiza, yuko hari amasomo iyi filimi ibashe kuba yaduha, nuko atari ukwizera buri muntu uwo ari we wese ukuri impande yawe za Rurangirwa akaba arimo arakundana n'uyu mukobwa Sylvie. Ni ibintu twari dutegereje. Iyi filimi yacu igiye kuba yazamo utundi dushya twinshi cyane, kubera ko uyu musore namara kuba yakundana na Sylvie, twabonye ko hari n'undi muntu umukunda Kanyana, ariko yabashe kuba yakinanirwa kuba yabivuga, kubera ko Sylvie yabashe kuba yatanga Kanyana kubivuga. Uri kumva ko Sylvie ari we ugiye kuba yakegukana musaza wa Iribagiza. Rero ni ibintu byiza cyane kuba kwa Cyusa hazava Cyusa, hakabasha kuba hava n'uriya mukobwa Sylvie, bose bakaba bagiye kumera nk'aho baguramye. Undi azatwara Iribagiza, undi ahite atware Ntuza Rurangirwa. Uri kumva ko filimi yacu igiye kuba yaryoha cyane, hagiye kuba hazamo impondo nziza kandi zishimishije. Rero nimba ubasha kuba wadukurikira, ukaba ubashe kuba wagera kuri uyu mwanya tukiri kumwe,
kora kuri iryo jambo ryanditseho subscribe ubundi tuze nkubwira buri kintu cyose cyabashije kuba cyaranga iyi filimi yacu Inzira y'Umusaraba, yuko mwatangiye kwibonera ko itangiye kugera ahandi hantu ku rundi rwego rwiza cyane rushimishije. Kandi twabonye ko hano uyu mukobwa Fabiola yari arimo aganira n'uyu musaza dogiteri agiye kuba yabasha kuba yamwaka umuti wa kabiri Iribagiza yari kuzanywa. Ese uyu muti dogiteri arabasha kuba yawuha Iribagiza cyangwa azawuha Fabiola? Rero ni ibintu byiza cyane dogiteri kuba yaraje mwa runo rugo, yaraje kuba yaneka, yaraje kuba yasura Iribagiza kugira ngo azabone uko amuha undi muti mushyashya. Uri kumva ko dogiteri ibintu arimo arakora ari ibintu byiza cyane, nubwo arimo arabeshya Fabiola ndetse na Rugema kubera ko yamaze kumenya ko ari abagome, yuko yaba ashaka kurya imitungo yaba Iribagiza niwe wari ufite impapuro zayo, niwe wari kubasha kuba yayirya wenyine, ntabwo yari kubasha kuba yakenera Rugema. Ahubwo yaje hano mwa runo rugo aje kuneka bano ba Fabiola kugira ngo azabone uko aha umuti Iribagiza wa kabiri. Uri kumva ko ari ibintu byiza dogiteri yabashe kuba yakora. Rero nimba ubashe kuba wasobanukirwa ikintu cyatumye dogiteri ari hano mu rugo kwa Rugema, bakaba bamaze kuba bamumurikira Nyiranambara ndetse na Fabiola, n'uyu mugore mama Kanyana akabasha kuba yabimenya, akabasha kuba abibwiye uyu mukobwa we, akabasha kuba yajya kubibwira Iribagiza. Uri kumva ko akoze ikintu gikomeye cyane, yuko na kamarade aza kuza mwa runo rugo yaje asaba akazi, afite umupango mwiza cyane wo kuba yavura Iribagiza, yatanga ubutabera bwiza kuri Iribagiza. Rero ni na gutya dogiteri yabashe kuba yashuka Rugema, amuha impapuro z'imitungo ya pirate, niyamuha impapuro z'imitungo ya originali kugira ngo azabashe kuba yagera hano mwa runo rugo. Dogiteri abasha kuba yacikisha Rugema. Uri kumva ko ari ibintu byiza cyane uriya musaza yabashe kuba yadukorera, agiye kuba yavura Iribagiza, noneho Iribagiza yibuke buri kintu cyose, abashe kuba yabona ubutabera akwiye. Dogiteri rero, abantu mwishimiye ko dogiteri yakoze igikorwa gikomeye cyane, mumanuke aho hasi muri comment mushyiremo ibitekerezo byanyu, n'udafite igitekerezo ashyiremo amayemoji y'umutima kandi cyangwa mushyiremo amena, kubera ko dogiteri Imana yabashe kuba yamukoreramo, akaba agiye kuba yavura Iribagiza, akabasha kuba yakibuka ibi ni Imana yabashe kuba yabikora. Kandi nawe jya wizera Imana ko ica inzira igihumbi kugira ngo hazabonekemo iyawe izabasha kuba yakwambutsa nawe. Rero ibi ni ibintu byiza uriya musaza abashe kuba yadukorera muri ino filime. Rero abantu benshi bari bamaze kuba bakanga uyu musaza dogiteri kubera ko mwari muzi ko yabashe kuba yagambanira Iribagiza, ntago yigeze abikora. Uri kumva ko yabashe kuba yakora igikorwa cyiza cyane cyo kuba yavura, ahubwo Iribagiza abicishije mu mupango we mwiza cyane wo kuba yaza akabasha kwigira umukozi mwa runo rugo, akabasha kuba yakigira umuzamu, akabasha kuba yacikisha Rugema kugira ngo Rugema abashe kuba yamwizera, akamuha impapuro z'imitungo za pirate kugira ngo Rugema yizere uyu musaza neza. Ariko ibintu agiye kuba yakora ni ibintu byiza cyane, kubera ko agiye kuba yabasha kuba yavura Iribagiza, akabasha kuba yakibuka ibintu byose, Rugema akajya mu maboko ataraye, kubera ko akajya kuba akahanwa kubera ibyaha yakoze byo kuba yakica ababyeyi ba Iribagiza. Rero ni ibintu byiza dogiteri Imana yabashe kuba yamukoresha. Nimba tubashe kuba twagendana kuri uyu munota tukiri kumwe, ukaba wumvishe ibi byiza dogiteri yabashe kuba yakora, Imana ikaba yarabashe kuba yabimukoresha. Kora kuri iryo jambo ryanditseho subscribe kugira ngo utwereke aho twari turi kumwe, numushaka ujya no muri comment ushyiremo igitekerezo cyawe cy'uburyo nawe Imana yigeze kuba yagukoreraho ibitangaza, cyangwa ikaba iri mu nzira yo kuba yabikora, uduhe ubuhamya, kubera ko dogiteri abashe kuba yakora igikorwa cyiza cyane. Rero nimba ubasha kuba wankurikira, wamaze kuba wasobanukirwa buri kimwe cyose, yuko hano tuhacisha ibintu byatambutse muri filimi Inzira y'Umusaraba n'ibigiye kuba byakurikira. Uri kumva ko rero ari ibintu byiza cyane, wabashe kuba watanga igitekerezo cyawe hano, tubasha kuba twagisoma, ukabasha kuba wasobanukirwa. Rero ibyishimo birahari kuri Iribagiza namara kuba yakemera ibi bintu. Kanyana yaramubwiye ko yuko dogiteri uzamuha umuti ari hano mwa kino gipangu. Uri kumva ko Kanyana yarakoze igikorwa cyiza cyane, nubwo uyu mugore mama we yarabashe kuba yamubuza kuba yavuga aya mabanga yuko dogiteri ari hano mwa kino gipangu, ari we muzamu wa hano mwa runo rugo. Rero
uyu mugore mama Kanyana byabashe kuba byamubabaza cyane kubera ko Kanyana yabashe kuba yabwira Iribagiza ukuri kandi Rugema ntabwo yifuzaga ko Iribagiza azamenya uku kuri. Rero ni ibintu byiza cyane Kanyana yabashe kuba yakora muri ino filimi, ni ibintu byabashe kuba byashimisha abantu benshi ku bakunzi ba filimi Inzira y'Umusaraba. Nimba nawe ubashe kuba wakunda iyi filimi, ni ibintu byiza cyane kubera ko hari amasomo menshi abasha kuba yayitangirwamo ukabasha kuba wasobanukirwa amwe muri yo, kubera ko iyi filimi harimo isomo rikomeye cyane nawe wabasha kuba wasobanukirwa, nawe ukabasha kuba waza ukareba iyi filimi ugakuramo isomo ryawe yuko baba bayitanzemo isomo y'ubuzima busanzwe, ibintu wazacamo. Tuba tugeze muri ka kanya two kureba amasomo twabashe kuba twakora muri filimi, ariko tukagaruka nyuma yaho mpita nkubwira ibindi bintu byabashe kuba byaranga iyi filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko ari ibintu byiza cyane byabashe kuba byayiranga. Rero isomo ry'uyu munsi ni uko twabonye ko umuntu wizeye uyu munsi ari we ushobora kuba yakugambanira, cyangwa umuntu wahaye icyizere cyawe icyo ari cyo cyose, umuntu ugufasha uyu munsi ashobora kuba yakureka ugatangira kwirwariza, kubera ko ari ryo somo tubashe kuba twakuramo hano. Tubonye ko hano mama Kanyana yakundaga uriya mukobwa Iribagiza, ari we muntu bafatanya kuba basenga, ariko yabashe kuba yamenya amabanga hano yo muri runo rugo ko dogiteri ufite umuti wa kabiri yari kuzaha Iribagiza kugira ngo abashe kuba yakira ahari muri runo rugo, ariko abasha kuba yabimuhisha. Uri kumva ko uyu mugore rero mama Kanyana atari umuntu mwiza cyane, atigeze yerera imbuto Iribagiza yari akwiye kuba yamwerera, yuko uyu mugore yakabashije kuba yajya kuba yavuga ariya mabanga yari amaze kuba yamenya hano kwa Rugema, kubera ko n'uyu Rugema ni umugabo we, niyo mpamvu yabashe kuba yamuhishira. Ariko ntabwo ari byiza kuba wahishira umunyabyaha, ugomba gukoresha ukuri igihe cyose. Rero uyu mama Kanyana mwabonye ko yanze kuba yagaragaza ukuri kugira ngo ahishire umugabo we Rugema. Uri kumva ko atari ibintu byiza cyane yabashe kuba yadukorera hano muri filimi Inzira y'Umusaraba. Rero uyu mukobwa Kanyana uriya Rugema ni papa we, ariko yabashe kuba yakoresha ukuri, abasha kuba yavuga ibintu byose nyina yari amaze kuba yamubwira, ibyo yari amubwiye ngo agende agira amabanga abashe kuba yayamuha yose ngo ayavuge. Rero uyu mukobwa Kanyana ntabwo yigeze yihererana, yabashe kuba yayabwira Iribagiza. Uri kumva ko ari ibintu byiza cyane aho iyi filimi itangiye kuba itangiye kuba yaryoha cyane kurushaho, kubera ko hari ibintu byinshi turi kugenda tuba twabonamo tutari twiteze ko byabasha kuba byazamo, kandi ntabwo twakirengagiza ko twabonye ko uriya musaza wa Iribagiza yatangiye kuba yakundana n'uriya mukobwa mushiki wa Cyusa. Uri kumva ko ari ibintu byiza cyane. Rero twabonye ko uriya musaza wa Iribagiza yaje kuba yaje kuba yagisha mama Cyusa inama y'uburyo arimo yakura Iribagiza kwa Rugema, akabasha kuba yamushyira aho aba, akabasha kuba yamukura mwari yamenye y'abasetsi kwa Rugema. Kandi tumaze kubona ko dogiteri abashe kuba yagera kwa Rugema, kandi ikintu yaje kureba ari kuba yareba Iribagiza. Uri kumva ko rero umusaza we Iribagiza namara kuba yakura Iribagiza hariya kwa Rugema bizaba ari ibintu byiza cyane, kubera ko dogiteri azahita ajya kumuvurira noneho ahandi hantu azaba yamujyanye. Rero yari ari kugisha mama Cyusa inama ko yabasha kuba yamukurayo akamujyana iwe, akabasha kuba yamurera neza, akamumenyera buri kimwe, kubera ko kwa Rugema amaze kuba yabona ko atari ahantu heza ho kuba Iribagiza yabasha kuba yakurira, akabasha kuba yakibuka neza ibintu bye byose. Uri kumva ko Iribagiza abasha kuba yakibuka, yahita atangira kuba yahohotera ba Rugema, yatangira kuba yakihorera, nubwo bo bamwice ababyeyi yatangira kuba yakihorera atagiye mu mategeko. Rero Iribagiza namara kuba yanywa uyu muti bizaba ari ibintu byiza cyane, kubera ko kwa Rugema n'ubundi aho hamwereye nta mahoro yagira, ashobora gusinzira indi minsi bagahita bamuroga bakamwica. Uri kumva ko ari ibintu byiza cyane kuba uyu musaza wa Iribagiza yabasha kuba yahamukura akamujyana kwa Cyusa. Rero mama Cyusa yabashe kuba yamugira inama yo kuba yamuzana hano kwa Cyusa, akabasha kuba ari kuhaba
rero ni ibintu byiza cyane Mama Cyusa yabashe kuba yamubwira, kubera ko Mama Cyusa niwe muntu utangira kuba yagira abantu inama cyane cyane muri ino filimi Inzira y'Umusaraba. uri kumva ko ibintu biba bitangiye kuba byaryoha cyane, hano tuba tubashe kuba twagera kuri iyi episode ko ibintu bitangiye kuba byagera ku rundi rwego. Iyi filimi itangiye kuba yagera ahantu tutari twiyiteze, itangiye kuba yaryoha kurushaho. Rero ku bakunzi ba filimi Inzira y'Umusaraba, hano twabonye ko uriya mukobwa Kanyana ibintu yabashe kuba yakora muri ino filimi uyu munsi yabashe kuba yadukorera ibintu byiza cyane, nubwo Nyirantambara atabashe kuba yagaragara muri ino filimi y'uyu munsi, ariko ibintu byari bimeze neza cyane. Abantu mwakundaga Nyirantambara mukaba mwifuza ko yaza muri ino filimi kuba yatanga amasomo ye, nawe ntabwo yabashe kuba yageramo uyu munsi, ariko ejo azabasha kuba yagaruka. uri kumva ko ibintu byari bimeze neza cyane. Hano rero twabonyemo n'ibindi bintu byinshi cyane, kuba musaza wa Iribagiza yagiye kuba yakaka imbabazi uriya mugore Mama Cyusa, akabasha kuba yamubwira ko agiye kuba yakura Iribagiza kwa Rugema. Nabyo byari ibintu byiza cyane. Twongeye kuba twabona ko Fabiola yatangiye kuba yabasha kuba yashuka uriya musaza Papa Kamarade waje mwa runo rugo, akaba yaraje nk'umuzamu, akaba yaraje kuba yaneka hano mwa runo rugo. Twamaze kubibona neza ko uyu musaza yaje mwa runo rugo aje kuba afite ikintu cyamuzanye, ntabwo yaje kubera kugambana kwa Rugema, kugambana we na Rugema, ahubwo yaje kuba yavura Iribagiza kugira ngo Iribagiza azabashe kuba yakira neza. Rero yabonye ko bitazakunda, abasha kuba yabikorera hano mwa runo rugo, ashaka uburyo yazakandagira mwa runo rugo. Uyu musaza ikintu cyamuzanye hano ni ikintu cyiza cyane, kubera ko yaje kuba yavura Iribagiza ngo azabashe kuba yakibuka. Rero Rugema azi ko yagambanye n'uyu musaza, akabasha kuba yata abana be, akaba yaraje kuba yafatanya na Rugema kuba barya imitungo ya Iribagiza. Rero ntago uyu musaza aribyo byamuzanye. Rero impamvu uyu musaza ari muri no rugo nuko yaje kuba yavura Iribagiza, ni ikintu cyiza cyabashe kuba cyamuzana. Imana yabashe kuba yamukoresha, imukoreramo, iravuga ati reka imucishe mu buzima bubi, ariko abashe kuba yagera mwa runo rugo. Rero ni isomo rikomeye cyane uyu musaza arimo araduha muri ino filimi Inzira y'Umusaraba, yuko ushobora kwitwa umugambanyi bakakwita iki, ariko ukabasha kuba uri gukorera Imana, ukabasha kuba uri kugera ku ntego zawe. Urumva ko ari ibintu byiza cyane uyu musaza yabashe kuba yazamo hano, aje kuba yakora, kandi bibashe kuba byashimisha abantu benshi bakunda filimi Inzira y'Umusaraba. Rero nimba tubashe kuba twagerana kuri uyu muntu, atakora subscribe, ufungure inzogera kugira ngo utazajya ucikanwa na video zacu. Nurangiza ujye muri comment ubashe kuba watangamo igitekerezo cyawe, kugira ngo tuzajye tubasha kubana mu zindi video zacu zigiye zitandukanye.